Etape ya gatandatu ya Tour du Rwanda niyo tugezeho muri iki gitondo kuri wa gatanu agiye gukinwa etape ya gatandatu ya Tour du Rwanda 2024 igiye guhagurukira hano mu karere ka Musanze yerekeza mu mujyi wa Kigali ku musozi wa Mukigali aho abakinnyi bagomba gusubira i Kigali nyine n'ubundi tugiye guhaguruka i Musanze uwo bita William Junior the Self w'ikipe ya Sudari Quick Step ariwe wambaye umwenda w'umuhondo ni mugiye kuri etape yari yamaje ku munsi wejo kwa kane nabwo yakiniwe Musanze yerekeza ikinigi ubwo abakinnyi basiganarwa nibihe byarangiye uwo bita Eratour yishumbushije nyuma yaho yari yatwaye igihe kinini kuri etape ya Karongi ariko bikarangira bidakunze ariko ubu ngubu bikaba yarabashe kwegukana etape yo ku munsi wejo mu bisanzwe rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado Dukuze Jado Dukuze waramutse aramutse ko mbona utishimiye kusubira i Kigali intara zakugwe neza icyumweru washaka ko twigumira mu ntara ndabona namara nabirenze ibi nabirenze ahubwo ubu umuntu kaba kamaze kuba aba yashize yashize by'abantu benshi kandi no nabari mu magare basa nkaho bananiwe urabibona uko itabaziye nazegera imbere ni kubona ko umuntu arugenda wiyongera kuri buri umwe wese uri muri Tour du Rwanda cyane kabisa kandi kumunaniro ko nago kabura hanyuma ku munsi wejo navuga ko byagerageje gucayuka mbere y'isiganwa twari turi kuvuga yuko bishobora guca amarenga yutwara turu ariko nago byakunze neza ahubwo icyabayemo nuko none abanyarwanda batakaye completely byanyabyo kabisa iminota 3 muri etape 2 amaso yo ubwo nukugumya gushaka utunota two hagati mu muhanda nibyo twavugaga ku munsi wejo twaravuga tuti abanyarwanda uko biri kose uyu munsi niwo wo kugira ngo basezere ibyo bita wena n'inzozi zo kuba bakwirukana Tour du Rwanda uyu mwaka kubera ko tuzi profile zabo n'abakinnyi bashobora kuzamuka ariko ahantu hatambika cyangwa se amanuka ntago ari ibintu byabo ku munsi wejo bakinnyi bagomba gukina n'ibihe buri umwe wese akina yirwariza byari bigoye ku banyarwanda rero ni nako byagenze kuko yaba Mugisha Moise yaba Venkere waje imbere mu banyarwanda yaba abandi bakinnyi nka ba Karadeo bose ubona ko bitagenze neza nkuko abantu bari babyiteze bivuze ko ubasiga nyine kugenda batekereza ibindi byo gukora mu muhanda ariko ikijyanye no kuba twakwirukana Tour du Rwanda byo ni inzozi ku munsi w'ejo kari agace nkuko bikomoje ko gukina abakinnyi basiganwa n'ibihe aho Imana yaje gusubiza Pierre Latour yari agerageje inshuro eshatu dari nyinshi none ku munsi wari wabanjuze ko yayobe hafi isaha yose ari wenyine bekanye adatwaye Tour ni umukinnyi ufite experience ni umukinnyi ufite profile nini kuko yagiye yitwa neza muri za Tour de France yakinye amarushanwa akomeye Grand Tour yarazikinye zose urumva ko kuba yaratwaye etape noneho ikintu yaje no gutangaza cyanamushimisha nuko mu kwa mbere yarari hano burya amaze igihe kinini yitoreza ari i Musanze n'iriya mihanda yarayikinaga nuvuga ngo yaravuze ati ni nko gusubira ahantu nahoraga njya buri gihe yamaze ukwezi hakinira nta hantu ubundi hano urabona bakiri bava i Burayi mu Rwanda hari abagora kubera ariko utumurike bwo hejuru mu gihe ari i Burayi akenshi usanga ko attitude iri yegeraye amazi isa nkaho iri hasi ariko we yari amaze ukwezi urumva ko yamaze igihe kinini yitegura byamushimishe ko yegukanye Tour akanegukanye Musanze none ahantu bavuga ko ari mu rugo ha kabiri yaramaze igihe akinira ariko ikintu wari ukomoje abantu bari biteze nuko byashobora gutuma none bigaragaza uzatwara etape bitandukanye n'iminsi yabanje byibura hagati y'abakinnyi hagiye harimo amasegonda 5 2 7 gutyo ariko ntabwo byaciye amarenga 100% byuze ukana Tour du Rwanda kuko abakinnyi 10 kuva kuwa mbere kugeza kuwa 10 harimo amasegonda nako ntago harimo umunota kuko wa 10 ni Pierre Latour wegukanye twa etape y'umunsi wejo kandi arushwa amasegonda 55 n'uwa mbere urumva ko bikiyegeranye none icyo gitangaje muri buri kipe muri izi kipe zikomeye buri kipe gifitemo abakinnyi babiri uretse ikipe ya Sudari Quick Step ifitemo umukinnyi wa mbere ari we William Rosef nk'uko wabikomojeho uno mubiri wese yambara mayo jaune ku munsi w'ejo umwaka ushize yari yabaye wa gatatu muri Tour du Rwanda urumva ko afite experience yari no siganwa cyo kimwe na mugenzi wabari kumwe hano ariko niyo kipe ya Sudari Quick Step iri dafite abakinnyi babiri mu 10 ba mbere ikipe ya Israel Premier Tech ifitemo abakinnyi babiri harimo n'uwa kabiri n'umwongereza witwa Peter ikipe y'ingiyi ya twavugaga yuno musore Pierre Latour direct energy ni makipe akomeye ifitemo abakinnyi babiri harimo Latour akabona na Damier we unarushwa amasegonda ndumva ari 7 n'umukinnyi wa mbere hakaza ikipe ya Restropo ino kipe nayo ikomeye ifitemo abakinnyi babiri ku score Restropo ku munsi weje no nubwo ataje gutwara etape ariko rumwe mu bakinnyi nabo bakomeye utavuga ngo ni umukinnyi wo gutekerezwa ko nk'iyo urebye ku rutonde usanga ari ku mwanya wa gatanu ubwo urumva ko ikipe ya Kometa ye nayo ishobora gutwara mayojo numva ko ni amakipe agera kuri atanu yose akomeye afitemo abakinnyi byibura babiri muri buri kipe mu bakinnyi 10 ba mbere kandi hatarimo intera igeze ku munota hanyuma mu kanya turasubira mu mujyi wa Kigali ni inzira iri buve hano i Musanze yerekeza kuri mu Kigali ni etape iteye ite abasiganwa baraca muzizi
n'etape isa nkaho iri familio ku banyarwanda ko n'etape iravana imusanze ikamanuka ikagaca ikagira Kigali gacinyabugogo igacara kimisagara bakazamuka kuri Mur de Kigali abantu benshi barayiza ari kwa mutwe turizera ko noneho n'uyu munsi nkuko bisanzwe abafana bari buze ko ari benshi ari ya kwa mutwe banyuma bakazamuka bagenda inyamirambo kuri Mont Kigali amahanda ajya kuri Mont Kigali abantu benshi barawuze bakazamuka kuri stade nyine ko tuzamuka bagasoriza neza harya munsi ya Mont Kigali urumva nakazamuka kare buze gusoza nago buze ko byoroshye n'etape irimo utuzamuka tune harimo nakukanyuma urumva ko none n'ubwa mbere kubatudi rwanda yatangira no mwaka tujye gusoriza ku musozi musozi ushinze uri no kuri kategori ya mbere niho bari buze gusoriza baraba bazamutse rwose bashize uraza kwitwara araba yakoze cyane uyu munsi iby'ama sprint rwose n'ubyitege uyu nyuma yuko twari tumaze iminsi tubona ama sprint basoza gusa ni etape noneho dushaze twakwita etape y'abanyarwanda uyu munsi kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere nuko nibera tumaze kuvuga amakipe akomeye yose agiye gukora icyo bita gestion ya mayo jaune nuvuga ngo amakipe akomeye yose yize ko ashobora gutwara mayo jaune imibare yabaye myinshi baravuga ati twe icyo baraza ku rugo bakora baza ko bacungana none ko abanyarwanda barasizwe ku munsi weje iminota myinshi buriya yabaye avantage kuko biratuma umunyarwanda ashobora kugenda agakora attack ntihagire umukurikira akavuga ati n'ubundi yarasigaye cyane mu mureka agende nta kintu ahindura kuri classement twebwe turakomeza gukora gestion ya mayo jaune wacu yuko twatwara mayo jaune uyu munsi twayambara yaba izere premier tech yaba quick step yaba direct energy zose zifite amahirwe ko bazakwambara mayo jaune ese avantage ku munyarwanda ni ukuvuga ko ubu ngubu bameze nk'underdog imbere niko bimeze hanyuma mu gihe wa mugani akataka wagati n'umundi niyo yagende iminota itatu ntabwo ari buyishyiremo ahubwo abanyaburayi nibo bagiye gucungana niba William yatatse Damian aramukurikira niba Raturu yongeye kwataka dore ko amaze nk'iminsi nk'itatu ine yikurikiranye akora ama break akomeye cyane nawe baratamukurikira mbese nibo bagiye kujerana hagati hanyuma abandi batitayeho bakaba bakora akantu Eritrea ariko nayo yaracecetse n'abanyarwanda na hantu hazamuka uyu munsi bakora akantu ye nibyo nange naje kugita nongeraho ni hagati y'abanyarwanda ko nkoze prediction kereka wa ibindi nduva hagati y'umunyarwanda n'umunyeritere uze kwegukana ino etape Eritrea nayo yaracecetse ntiratwara etape nicyo gihugu kimaze gutwara ama etape menshi muri Tour du Rwanda nabo ku munsi wejo basa nkaho bahiye uriya mwana babizeye w'abaferanye ko ari buze kwigaragaza muri continent yarasigaye cyane bivuze ko nabo baravuga bati byibura ntago Eritrea irava muri Tour du Rwanda itagize akantu byibura kamwe ikora ushobora guza gusanga itwaye etape y'uno munsi cyangwa se umunyarwanda nubwo abanyarwanda nibabara neza baracyari benshi mu isiganwa bagakora ama echappe hakiri kare bakagenda kuko baraza kubareka wenda bageze nk'ikigali bagahita bazamuka bati barabareka bagende kuko abandi ntibajya gusakrifia mayo jaune ngo ajye gukora ama atake ndavuga n'amakipe akomeye y'i Burayi naho abanyafurika nubwo ngo uyu munsi ni uw'abanyafurika by'umwihariko reka tuvuge abanyarwanda ariko hari na Eritrea ikomeye ku bwanjye rero icyo ni icya mbere mbona ko uyu munsi nawahaye abanyarwanda niyo mahirwe nabahaye hanyuma ikindi nkavuga ko nkatekereza ko ikipe izere Premier Tech buriya ni ikipe ifite experience ko ni ikipe ya World Tour inakomeye bitewe n'abakinnyi bakuzemo bo bazi icyo bashaka bitandukanye n'iyo kipe ya Sudan Quick Step ifite abakinnyi biganjemo bakiri batoya ni ikipe iramutse ikoze imibare none ifite umukinnyi wa kabiri uyu musore twavuga Peter w'Umwongereza uza ku mwanya wa kabiri kuri classement rusange arushwa amasegonda abiri bivuze ko bakoze imibare uyu munsi bashobora kurana na Mayo Jaune bafite abakinnyi babiri muri top 10 baramutse bawe bisiga bafite from ushobora nabo udafite ikintu haranira nabo ushobora kugerana agakora amatake bakamureka kuko bamusize igihe kirekire bafite n'abandi bakinnyi bashobora gukina ku buryo bishobora kurangira uyu munsi bongiye kwambara Mayo Jaune kandi baramutse bayambaye umuntu yambara uyu munsi biraba birangiye ni ikipe nayo niteze uyu munsi kubijyanye na Mayo Jaune ariko kubijyanye no mu nzira mu mihanda abakunzi rwose abanyarwanda bitega ko nta gihundu cyangwa ko n'umunyarwanda azamutse aramo Kigali ari uwa mbere ngayo nguko etape ya gatandatu igiye guhagurukira ni Musanze yerekeza mu Kigali nuko nguko tubashije kuyinyuramo na recap no cyane yo ku munsi w'ejo ubwo ngaho rero twebwe ugumane natwe kuri Yes Sport ku mbuga nkoranyambaga hose hose niho uri bubisange ubwo twongere guhurira I Kigali ku musozi wa hariya za Nyamirambo ariho turi bugaruke